Turongeye turabasuhuje, inshuti, bavandimwe, bakunzi ba Nzuri Business Group Limited. Reka twizere ko mukomeje kugubwa neza nk'uko duhora tubibifuriza. Komeza ukande subscribe wowe utarabikora, cyangwa se s'abonner ku bakoresha ururimi rw'Igifaransa, tujye tubana umunsi ku wundi, gatanu kuri gatanu. Nk'uko mubimenyereye rero, iyi ni kampani yanyu ya mbere ibagezaho imitungo itimukanwa, yaba igurishwa cyangwa se ikodeshwa. Si ibyo gusa, kuko turanabubakira amazu meza ajyanye n'igihe, ari nako kandi tubamanagingira imitungo yanyu itimukanwa, ndetse tukabashakira ibyangombwa byo kuvugurura no kubaka, ari nako tubagira n'ubundi bujyanama bwose mu bijyanye n'imitungo itimukanwa. Nk'uko mubireba rero ku masikirini yanyu, tubazaniye inzu nziza cyane ya kadasitire ikiri nshyashya. Ni inzu ikiri nshyashya iri kugurishwa, kandi turi kugurisha amafaranga atari menshi, idakwiriye kugucika. Ndagira ngo nkwibutse yuko iyi nzu iri hano mu Karere ka Kicukiro, mu Murenge wa Kanombe, ahazwi nko mu Busanza. Iyi nzu rero ikaba iri gushaka amafaranga make cyane. Iyi nzu kandi ndagira mbabwire ko ishaka miliyoni 75 ziri négociable, miliyoni 75 ziganirwaho. Ariko mpereye ku giciro kuko abakunzi ba Nzuri cyangwa se abakiriya ba Nzuri Business Group Limited abenshi bagiye bambwira bati: "Muratinda, tukajya kumva igiciro twarambiwe, kandi amatsiko yatwishe, kandi umutungo twawukunze, inzu twayikunze cyangwa se ikibanza." Niyo mpamvu mpereye ku giciro mbabwira ngo inzu irashaka miliyoni 75 ziganirwaho nk'igiciro. Iyi nzu rero, reka mbabwire yuko ifite ibyumba bine binini byo kuryamamo, douche na toilette eshatu, salon, salle à manger ndetse na cuisine yo mu nzu, ikagira annexe igizwe n'icyumba twakwita nk'icy'umukozi, igikoni cyo hanze, douche na toilette, ikagira ibigega by'amazi birumvikana, ikagira parking ihagije na jardin, ndetse akaba ari inzu iri hafi cyane ya kaburimbo nini. Iyi nzu rero ni inzu yubakishije amatafari ahiye, yubakishije ibikoresho bigezweho, ifite clôture igezweho, murabireba. Iyi nzu rero irashaka miliyoni 75 zonyine ziri négociable, hano mu Busanza kuri kaburimbo rwose, muri metero nkeya cyane uvuye kuri kaburimbo nini. Urumva yuko ari igiciro kiri hasi cyane ugereranyije n'agaciro k'ikibanza, aho ibibanza bigeze, ugereranyije n'ibikoresho biyubatse. Ni bya bindi ngo ukena ufite itungo rikakugoboka. Kuri miliyoni 75 iyi nzu yaba iyawe. Niba rero iyi nzu wayikunze, ushobora kuduhamagara kuri za nimero zacu, arizo 0788486797, cyangwa se 0781330123. Si ibyo gusa rero, ushobora no kudusanga ku zindi mbuga nkoranyambaga zacu: Instagram, Facebook page, Twitter cyangwa se X, hose hose twitwa Nzuri Market. Ni karibu cyane rero, mukomeze mukande subscribe.